Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatanu tariki ya 24 kwezi kwa 12 2021. Turahimbaza abatagatifu Adela, Delphine, Eugenia wa Roma na Irmina. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Dushigaje amasaha make tugahimbaza umunsi mukuru wa Noheli. Nibyishimo bikomeye umwami ageze hafi dukomeze tumwitegure kandi imitima yacu tuyimwegereze ntabwo cyo yifuza ari byo tumutekera kuko ntazanywe no kurya ntabwo ari imyambaro kuko ahavuye yambaye ikuzo rye ntabwo ari ibiti bitatse neza oya araje kugira ngo ature mu mitima yacu Nyamuneka asange ikirugu cyawe wacyubatse neza wisukuye uyu munsi hirya no hino mu bakristu barirwa bubaka ibirugu aho dushyiramo kana Yezu tukaza kukaramya tukazirikana iriyobera rya Noheli dushimira Imana yakijije isi kandi dushimira Imana itarahisemo kwigumira mu ijuru ahubwo ikaza kubana natwe isomo rya mbere uyu munsi turagira aho bishoboka misa ya mu gitondo na misa nimugoroba amasomo tugiye kuzirikana na amasomo ya mu gitondo isomo rya mbere turasanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli mutwa karindwi umurongo wa mbere kugeza kwa gatanu umurongo wa 8b kugeza kuri 12 n'umurongo wa 14a kugeza kuri 16 umwami Dawudi atura mu ngoro ye kandi uhoraho amuha ihumure amukiza abanzi bose bari bamukikije bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati dore ntuye mu nzu y'ibiti by'amasederi naho ubushyinguro bw'Imana bukaba mu ihema Natani abwira umwami ati icyo utekereza gukora cyose genda ugikore kuko uhoraho ari kumwe nawe ahangaha ikintu cyankoze ku mutima ni ukuntu Dawudi afite ishyaka ry'inzu y'Imana hari abantu beza bitanga hari abantu beza bubaka mu gihe twebwe wenda dusinziriye tukaya tubona inzu zageze hejuru ariko tutazi ibyabaye tutazikojejeho n'imitwe y'intoki Imana iha umugisha abo bose bubaka ingoma yayo Imana iha umugisha abitanga kugira ngo abandi babeho Imana iha umugisha abagira ishyaka ry'inzu y'Imana n'ukuri hari benshi kuri iyi si bitangira abandi Ejo numvise ubuhamya bw'umuntu uvuze ati njyewe buri kwezi nzajya mfasha abana b'imfubyi ngira amafaranga nshyira kuri konte kubera abana b'imfubyi cyangwa se babakene uri gihe uko ahembwe agashyiraho ayo mafaranga murumva ibyo bintu ntago umuntu yabikora atabifashijwemo n'Imana Dawudi nawe yatekereje ko hari igikorwa yakora kivuye mu byo atunze ariko kigaragaza urukundo n'ishyaka afitiye inzu y'Imana umuhanuzi Natani yari ati genda ugikore nuko muri iryo joro ijambo ry'Uhoraho rigera kuri Natani muri aya magambo genda ubwire umugaragu wanjye Dawudi uti dore uko Uhoraho avuze aho niwe uzanyubakira inzu kugira ngo nyituremo Nigiye wakuvanye mu rwuri inyuma y'amatungo kugira ngo umutware wa Isiraheli umuryango wanjye nari kumwe nawe aho wajyaga hose ngukiza abanzi bawe bari baguhagurukiye izina ryawe nzarigira ikirangirire mbese nk'iry'abandi bakomeye bo ku isi nzagenera Isiraheli umuryango wanjye ahantu nihashyire ihature arahayo bwite Nizajegajega ukundi kandi ubugome ntibuzongera kuyibuza uburyo nk'uko byagendaga kera. Mbese kuva igihe nshyizeho abacamanza ngo bategeke Isiraheli umuryango wanjye kugeza na n'ubu.
naguhaye humure ngukiza abanzi bawe bose ndetse uhoraho akubwiye ko we ubwe azakubakira inzu n'igihe iminsi yawe izaba yarangiye maze ukazaba uri kumwe n'abasokuruza bawe nzakomeza inkomoko yawe inyuma yawe nzimika uzagukomoka wowe ubwawe kandi nkomeza ubwami bwe nzamubera umubyeyi nawe ambere umwana bavandimwe nyagasana ashatse kwereka Dawudi ko ari we mbaraga ze ko ari we nzu yugamamo ko ari we uzamwubakira ese koko ni iki twaha Imana itaduhaye erega burya ibyo duha Imana ni ukuyisubiza kuko ubundi ntacyo dufite cyacu bwite ugere no ku buzima bwacu no kuba duhumeka si ibyacu oya urya ni impamvu gucumurira Imana gucumurira umubiri wacu ari ugukosa cyane kuko hari igihe twibwira ko twigenga ariko mu by'ukuri nta nubwo turi abantu bakigenga kuko ntacyo dufite twihaye ubwacu nta n'icyo dukwiye kugenga ku giti cyacu byose twarabihawe byose tubikesha Imana ahubwo tuyibaze ngo nyagasani urifuza ko tugukorera iki igihe byose inzu ya Dawudi nyagasani azayikomeza kandi turabizi niho hazavuka umucunguzi igikomangoma cyo kwa Dawudi isezerano riti nzamubera umubyeyi nawe ambere umwana inzu yawe n'ubwami bwawe bizahora imbere yanjye iteka n'ingoma yawe izakomere iteka ryose bavandimwe Kristu ari ku ngoma ubuziraherezo urahirwa niwemera kumuyoboka atura imitima yacu aganze kandi natwe tuba bahamya b'urukundo rwe turazirikana kandi Zaburi ya 48 tuzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho umuntu yitegereje akumva ibyanditswe bitagatifu akareba urugendo Imana yakoze kugira ngo igere ku muntu ni ukuri yarata impuhwe z'Uhoraho mu bihe byose ukabibwira abahisi n'abagenzi uti Uhoraho ni umunyampuhwe ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Luka mutwe wa mbere umurongo wa 37 kugeza kuri 69 muri icyo gihe Yohani Batista amaze kuvuka se Zakariya yuzura Roho Mutagatifu ahantu uravuga ati nihasingizwe nyagasani Imana ya Isiraheli kuko yasuye umuryango we kandi akawukiza mureke twishime bavandimwe Imana yasuye Isiraheli niyo mana yagusuye umunsi niyo mana yasuye niyo mana ishaka gusura isi yacu bya bibabaje witegura Noheli witegura abashyitsi bandi baturutse hirya no hino ariko wirengagiza guha nyagasani icyicaro mu buzima bwawe bya bibabaje wakira inshuti ugashimishwa nazo cyangwa se ugasura izindi ariko ukibagirwa ko nyagasani nawe yifuza kuza ngo muganire ngo musabane ariko se Noheli gusanze iti none yasanga ukigira amahane none yasanga ufite ishyari none yasanga ufite amahane none yasanga ubuza abandi amahoro none yasanga uri mu bunebwe none yasanga uri mu nzika uri mu gahinda uterwa n'icyaha bavandimwe nyagasani yahaye Zakariya ibyishimo yuzura Roho Mutagatifu natwe adusendereze ingabire ye kugira ngo Noheli itubohore kandi tubeho dusingiza Imana yatugoboreye ubasha budukiza mu nzu ya Dawudi umugaragu we nk'uko abahanuzi be batagatifu bari barabitumenyesheje kuva kera ko azadukiza abanzi bacu akatugobotura mu nzara z'abatwanga bose yagiriye impuhwe ababyeyi bacu maze yibuka isezerano rye ritagatifu ya ndahiro yarahiriye Aburahamu
umubyeyi wacu avuga ko namara kutugobotora mu maboko y'abanzi bacu azaduha kumukorera ntacyo twikanga. Imana niduha amahoro tukabaho ntacyo twikanga, tukabaho tunezerewe kabone nubwo tukaba dufite ingorane. Imana kandi yakijije Isiraheli iyisezeranira ko itazigera yiterana bibaho, yarabirahiriye kwizagirira neza uzayikomeraho. Muvandimwe, nawe iyo ndahiro Imana yayikuzurizamo ikakubera umubyeyi, kuko kuva kuri Abrahamu kugeza uyu munsi wa none Imana ni umubyeyi w'abayemera. Kandi ntabwo uko kwemera kugurishwa gutangirwa ubuntu. Umusumba byose rero yadukoreye bikomeye, ntacyo tuzatinya kuko niwe mbaraga zacu. Nawe rero wakana we uzitwa umuhanuzi w'usumba byose, kuko uzabanziriza nyagasani ngo umutegurire amayira, ukamenyesha umuryango we umukiro bazakesha kubabarirwa ibyaha byawo, kuko Imana yacu igira impuhwe zihebuje, ari nazo zatumye zuba rirashe amanuka mu ijuru aje kudusura, akabonekera abari batuye mu mwijima no mu gicuku cy'urupfu kugira ngo atuyobore inzira y'amahoro. Bavandimwe, nitubura urumuri tuzamenye ko twizize, kuko urumuri rwaje kuri iyi si kugira ngo buri muntu wese arubone. Ndakwifuriza rero kwakira urwo rumuri no kurekura umwijima wose kugira ngo Kristo zuba rirashe aganze muri wowe, maze ingoma ye ihabwe intebe. Koko nyagasani yaje kuri iyi si kugira ngo umukiro we ukugereho nanjye ungereho. Nkwifurije kugendana na Yesu, nkwifurije ibyiza byose, urakabaho.